arenga groupe famille ifite umugabo ifite abagore 9 aba ari umwana urumva ifite abagore females abagore 9 iyo harimo ya cyakindi rero kikigabo kikigabo ya indi ipfuye nicyo gisigarana abagore bose abagore bose ukomeye batajya ku kazi so rero yo kirambiwe babo yakunda iyo kirambiwe rero kuno kigi umvishe brenda ngo kirambiwe ngo kandi abagore ngo ntibajya ku kazi ngo barije oya nokuba umvishe kirambiwe mu muryango no wa musore ndeka byita umusore kavuga turanyica ngomba gukwa why when they were one day why najya muri studio ngo Philippe akora hi ni na pizza rikora atera kucinje nta bikora ndi kumureba Uravuga ati fangora didi no no kana didi why how can I do that urumva Ben yatangiye mureba urabazi aban boys bose dufata aban boys abanzi bose bae duse no abanzi bose bakomeye hano mu Rwanda The Choice Live Yo what's up my brother good good bro what's up It's been a long time. Iyi miziki mwisha bari. Ariko rebo ndebo no muri gukunangana akaba afite ni bounce. None ara afashe numva nakwiruka. Ni bwa butize njya nikore. Wa mugari nindirindundi. Ninzu ndi hagati ya bounce wa Kiss Daniel yagera hano bagafotora bounce. Actually ne nawo rukundi nda ni mu rwego rwo kugira ngo umuziki wacu ukomeze kugenda neza anaga mu buntu bw'ubu verse ari ari kugira ngo turi gutambuka hari giye ukandagira nk'inki cy'abandi akagufasha gutambuka ariko nawo rukundi yenda kugura imihanda nawo rugukura imihanda ni mu rwego rwo kugira ngo dukomeze tugende neza tushangize cyakoze waratinze gukora indirimbo Peter. Mhm. Twabanye muri nayita iki? Game. Cyangwa ni game? Ni game. Ije mutwayibaye mu gihe kinini ariko tubana twese tubana nabandi bahanzi. Ariko numva hari ikintu mfite kiri kunsumbwa mu mutwe ngirango uribuka twabaga turi kumwe muri gym turi gukora nka kubye ariko bro wakoze ikintu gikomeye. Waduhaye ariko nkumva nanye mfite ishyari. Kavuga turanyica ngomba gukwa. Why when they were one day why najya muri studio ngo Philippe akora hi ni na pizza rikora. Atera kucinje nta bikora ndi kumureba. Uravuga ati fangora didi no no kana didi why how can I do that? Urumva Ben yatangiye mureba urabazi aban boys bose dufata urugo. Aban boys abanzi bose bae duse no abanzi bose bakomeye hano mu Rwanda. Nkagenda turi kumwe tugakinga mu masho. Ejo bundi rero muri uyu mwaka nibwo navuze. Ubukoko nimfa abantu bazanyirukira kuki? At least reka nsige yaba ari mbi yaba ari nziza ariko reka isigaritso. Nuno niyo yonyine ugiye gukora. Nimba warugamije icyo bazakwibukira ubu niyo yonyine ugiye gukora se? Ntabwo rero yonyine actually mfite EP. Yes. Very big thing. Mfite EP nuko urumva ndi mushya ntabwo nahita nshyira EP hanze. Abantu batazi n'indirimbo yanjye nimwe ariko intego mfite buri mezi atatu abafana cyangwa se abazankunda nzajya mbahereza ibintu bishyashya. Ubu bari abana batangiye ureba. Bagiye kujya bakwita umuhanzi ukizamuka. Ubu ndi underground. Ya ubu ndi underground ariko mfite Peter mbafite hano izi televiziyo na radio zacu zizadufasha. Kandi wigeze kuba umu DJ kera. Ya you know that. Kevin ngiye muzi ari DJ Kevin. Nanjye niko muzi. Muri bibi. Akora ubukerarugendo muzi ari DJ Kevin afite na boro z'ubukerarugendo. Ya. Kevin ubwo azi no acting. Ntabwo uzi indirimbo ya Urban Boys yitwa Remix ya Mama Bebe. Remix ya Mama Bebe Kevin ni wowe uri kuvuga ati Mama Bebe umwana kumutaye. Bari bamutaye. Ni wowe umutwaye uruhinja. Hari indirimbo wakitinzemo? Itari Mama Bebe. Kera hariya Mama Bebe, hariya Nasoni. Yitwa gute ya Nasoni yitwa gute? Ndayibukara. Hari
Hariya na Sony twari kumwe na Kanyombwa Kanyombwa. Eh abisi. Musa abisi. Abisi hari Urban Boys ndirimbo bita akukubitaho nturimo. Eh kubita ndimo exactly kubita hari nindi hari nk'ebyiriza Urban Boys nibo kariko. Harya wahozeho ni ndirimbo yandi. Eh wahozeho ni ndirimbo ya Prison da Singwe. Kandi kukubwira ko ari abana batagiye ni wowe na Badrama sinzi uwabanjirije undi ariko muri ishobizi murayingayingana Badrama ni njye wamuzanye muri ishobizi wamukuye Musanze ya for sure nawe niwe ukuriye Musanze uramuzanye Badi ni uwacyera ni umusaza ni umukambwe no Badi ko rewe watangije aba bana bose Kevin oya Badrama uri USA uri kundeba ni njye waguhaye welcome muri ishobizi yese ubwo wari umukuye he okay twarakoranye Badrama twakoranye muri 2008 Badrama yari afite company wa mugani bukerarugendo The Main Tourism twakoranye muri 2008 dukorana n'aba Sri Lanka ariko still ngiye nkora na tourism nyuma ba Sri Lanka mwakoranaga iki twakoraga ibintu byo gukora amashanyarazi uziko iyo numvishe Sri Lanka numva intambara no urabona hari mu za Cyangugu za Kibuye urabona mu Rwanda mwira myaka abantu henshi ntamiriro bagiraga mu Rwanda so twakoranaga muri ayo ma project ya nabo basirira shabada ku posting iri Badrama agomba urumva ninjye wamuhuje na Band Boys muza naba bahanzi bose baje poli nyene yenda nkuko umuntu yaza akambye ati uyu ni Philip Peter yitwa runaka ubwo icyo gihe mba nkwinjiye nka mubye ati yitwa Norris gutyo ariko ibintu byo guhuza urabikunda guhuza regani Guhuza iki? Guhuza abantu. Yangeze ngo nda. Warize buri guhuza iki? Kuyihuza se? Ahubwo numvishe. Introduce. Yeah. Numvishe ngo ni nawe wahuje The Ben na Shawn Mendes. Yeah, ni njyewe wari ufite Shawn Mendes mu biganza byanjye. Mu kinigi. No yaje Shawn Mendes ni njye wari umufite mu Rwanda. Abantu bamenye akushobora ko Shawn Mendes ari mu Rwanda. Yagiye. Byo guhuza ni ibintu. Una The Ben ntabwo ari bugaterekaho kuri state. The Ben ntabwo atagashyizeho nta. Ntabwo wazanye kumuhuza. Posting Tiger B. Ba Chris Brown bari mu nzira. Wari undi muntu wa kabiri wishutana. Ni njye wari ufite. Expectation nk'izo zatumye umuhungu w'iburasirazuba yoyoma. Ni njye wari ufite umuvuzi. Ariko ni njye wari ufite igihembo cyo kuzirazuba. Expecting ko bayagirire neza bamugirire neza nabo. Kuko amose baragupostinga ubu niba wazanye muri game ureba Ben wamuhuje na Shawn Mendes n'abandi baracyaza Kevin yahuje abantu benshi cyane haraba okay si buriya iyo umuntu ari hano kuri radio na televiziyo hari igihe abantu bashora abadukurikiye bashobora kuvuga ngo wenda uriya muntu ari yemera you know ariko hari nk'abantu ubundi baravuga ngo gira neza wigende kuko abankurikiye abari kunyumva bose abo twakoranye neza abo nahujije n'abantu bakabona izo serivisi nagiye mbaha babishaka ubu niyo time yo kugira ngo nanjye byibuze bagira icyo banyereka urukundo kuko nanjye naberetse urukundo then nanjye nje muri game nayitangiye ndi umufana ndi inshuti z'abahanzi so ubu nanjye ntangiye ku kugira icyo nareba nageraho so nabo bagerageze guposting umuntu ntago ari big deal ariko Kevin nange yamuje n'umunyamafaranga yakata rusa ariko sinzi niba afite inde ndibuye usungura ingoga ko muvuga niba afite ko bavuga ko afite ngira ndakubwira ko afite gatsiri Ah Gatsiri okay Gatsiri ya what's up are you USA Gatsiri no no mama se Gatsiri no itwa Musebe yitwa Gatsiri skizi no okay ya muje ni munya mafaranga amafaranga yabara abana bo muri Amerika wende utanze agaruka nzima uretse gusobanura amafaranga yabara abana bo muri Amerika bitewe nakazi twe hano urabona twebwe dukora cyane tugakorana overtime ariko kugetinga amafaranga bitewe n'ibihugu byo muri Afurika ntabwo tuyabona nk'uko tuyakorera ariko bari abantu bo muri Amerika bakorera ku masaha ashobora Friday mu byumweru bibiri ashobora kumakinga miliyoni ebyiri bitewe n'akazi akora urumva ku masaha iyo ukora cyane overtime urayabona so Gatsiri iyo umuntu burya ari mu bihumbi
tuvugurugero 50 70 80 by'amadorari akaba ashobora kuba yaza mu Rwanda agaspendinga nk'ibihumbi 20. Okay, si byiza wenda kwangiriza ariko buri abafite wenda ni na project iziwe. Yeah, so rero kuguhuza nawe hari igihe uzajya muri Amerika kwakire n'abandi bakwakire, guhuza abantu nibyo nkunda. Yeah, which is good. Kubera iki byagufasha igihe kingana gutya kugira ngo bakore indirimbo yawe? Umuziki uravunye. Narebye bagenzi banjye, urabona hano mu Rwanda n'ababeshye, kugira ngo ukore umuziki, big up to Phil Peter my brother, kugira ngo ukore umuziki urenge Kigali ujye mu ntara ugende ahantu bagufane bawumve na baba kumenye bakumenye. Ah, biragoye umufunga mutwe wawe nako mbarese nako mu Yehova wambe mu Yehova muhakanye yange mu protesta wambe mu proso wambe kabisa wowe babu nakwemere uzavuga uti nabe yange gusa katabati music yano murabizi iragoye. Ariko byibuze nk'abavandimwe urabona nk'uwo Phil Peter namwe mwamuntumiye nkaza hano ntabwo ari bya buri muntu wese mbere urabizi music urabizi guhera za 2000 itangazamakuru bigitangira habaga hari abahanzi runaka bemerewe kujya kuri radio no gucurangwa abandi bose byabaga ari haso. So ubu ngubu at least amaradio yabaye menshi haje za YouTube sukiragiye nanjye nari nyirimo ndishakisha. Ariko byibuze ubu ngubu mfite kuba navuga ni nkozi indirimbo nta muntu ndi busabirize yaba location ndabasha ku ari ukuyishura ndayibasha ariyo video ndabasha kwishura umu director audio mbashe kwishurira. So promotion wenda mure n'abavandimwe bamfashe ariko ntago ari nka mbere. So nabaga ndi mu kazi ndi bize cyane ubu nkarimo ariko at least is music y'uyu munsi ni business. Nshobora gukora indirimbo uyu munsi mu ndirimbo 10 imwe ikaba yankura cyane. Hari igihe niyo ya mbere iyi ntago ariyo ya mbere. Mfite indirimbo yitwa iyi ni indirimbo actually ubu ngubu mfite indirimbo 10 mfite indirimbo 10 ariko ifite indirimbo bita twendereye maybe araza kuyireba. Ifite video nayo ni ntabwo ifite video ni kugira ngo dukore video irimo abantu benshi harimo bandi no harimo Bulldog irimo Pifra irimo Green P irimo Bakti irimo Carfan irimo Sparks akaza hagatero gato kanyuma karimo umucoma wa murambere umjana. Ni indirimbo bita twendere yitwa twendere ubwo nayo abantu barayishaka baze kuyumva. Babu wewe wari ugiye kuze yuko haje Shawn Mendes agiye kuza n'abandi mwamuceye mu ijambo agiye kuvuga abandi bazaza b'ibihangange byamamare ku buryo twakwitegura kuzahura nabo si cyangwa uhita yaje wahura nyine nawe kwereka ko nakunda kuguza wewe nta bimeze bite ko nange ni wamenya nabo nti yahuza n'abanyamakuru si nk'ibyo byose ufana mboga ugari warya bigose guterwa n'imboga za tena ubu ngubu aho nzajya mbanza abanyamakuru nk'abanyamakuru ubu hagize deal ni mwebwe ba mbere kuko abahanzi of course ariko abanyamakuru se wenda tutarabiciye hejuru nibyo koko ngo Shawn Mendes yakunze indirimbo ya The Ben. Okay, ubwo ngiye ndavuga ibiri ukuri kuko ni wowe wabahuje urumva wewe ntugenderere ko wenda utegereje ko The Ben agupostinga wenda ngaraza kubona byihorere wowe utubwize ashobora no kutabipostinga wowe yana postinga urumva hari ikintu nivugiye mu kanya gira neza wigende kuko wenda ibyiza uzabisangira hari cyane. So tugendeye ku cya Shawn Mendes ni njye wafashe fone yanjye mpamagara Ben ubwo nari ndi gucuranga indirimbo z'abanyarwanda harimo indirimbo ya The Ben Habibi arambyira mu Rwanda mugira abahanzi bazi kuririmba mba nshizemo iyo ndirimbo arambyira who is this guy ndamubyira inshuti yanjye gutya na gutya okay shyiramo n'izindi baba barazikunze Shawn Mendes tugenda tunaziririmba mu modoka yari kumwe nande wundi nari na family yari kumwe na family papa we mama we na sister we umwe and then mpamagara Ben ndamubyira bite meze gute uri muri Kigali ya ndahana ni kumwe n'umuntu umeze gutya na gutya musakimi
arareba ntabuga uwo muntu ari mu Rwanda ndambya keep quiet ndi kumwe nawe ariko turi kumwe mu Rwanda arambira birasaba iki kubonana nawe kubonana nawe ngiye ngiye ntacyo bisaba it's me ndamufite so reka dupanga umunsi gusa mu musabe niba bikunda muhuri nibwo navuganye nawe turapanga duhurira muri one and only mu Kinigi ndam presenta Shawn Mendes aramukunda family ikunda the band Shawn Mendes ndanamubyira ushobora kumukora barambya na igiye cyose ashaka azaze Canada tuzakora indirimbo for free and video ariko byari biturutse kuri ngira ubu ndwango the band afite kuba yakorana na Shawn Mendes audio na video Shawn Mendes nakindi akabyishura akabyishura byose ko afite studio afite ubwo ejo twa turi kuvugana ari gukora studio Miami uri kuvugana na Shawn Mendes ya turavugana every day kuri chat ya ntabwo byoroshye yararaga muri one and only yes harya ngo icyumba cyaho nangaye yararaga muri cottage yishura ijoro rimwe na amadorari 227,500 ariko ubwo wararaga ndumva atari menshi ndumva atari menshi Imenshi 22 by'amadorari ahubwo kwagombaga kongera urwango ni miliyoni zirengana 40 hafi ngaho z'amanyamerika z'amanyarwanda Ben yaraye musanze nawe Ben yes yarahe Ben yaraye one and only wa ariko ibyumba bitandukanye wazi nawe arimo kwishyurira indirimbo none ikintu ndi kwibaza ata Kevin ikintu ndi kwibaza Ben yarishyuriye Ben afite amafaranga nako tubitse muri Tiger B waba wamenye se nimba umushinga waratangiye umushinga hagati ya Ben na Shawn Mendes nibyo ndi kuvuga ubu ngubu Ben wenda tukugira ngo tutahite tuva kuri Ben icyo bimusaba ni ukurira indege akajya muri Canada cyangwa akajya Miami ko Shawn Mendes atuye Miami nakana ariya hose Ben kwa hora se kandi Ben urumva ni umunyamerika already aho yashaka yajya itika bazifite so ni time ni time bagahuza Shawn Mendes dukureba we schedule urumva nabona itanza kureba Philip Peter na ha tudafitanye gahunda Ben cyo bimusaba ni umwanya no kuvugana na Shawn Mendes then bas kendere sawa cyane kabisa nabandi bantu se bateganyijwe kuza muri iyi minsi nka ba PDD ba urebe ko abo dufunze se nawe PDD okay so actually tugeze mu bihe byo kwita izina ngake sinzi niba mubizi abana b'ibi 18 z'kwa 10 exactly wabimenye so rero iyi time tugezemo boneraho n'umwanya wenda kuvugaho gato kuri tourism yego hazitwa abana bingagi muri uyu ubundi umwaka ushize hiswe abana bingagi 23 so ubu ngubu okay mibare ntirasohoka ariko ubu ni kwita ku uyu mwaka ni anniversary y'imyaka 20 ishize tourism itangiye kwita bitangiye so igiye kuba abantu bose bise guhera muri 2003 leta yarabatumiye abastari bose bise guhera 2003 harimo n'aba na Idris Elba buri azaga ba Morgan Freeman jewe nshishikaje n'umwe ndi Jackie Chan ngawo medali Joveri azaza se yakijeje ubwo bwa abana bingana n'ose kitabana muko itizina mu batumiwa urumva medialise medini we wa mbere mu banchishikaje wa kabiri kwanda season ekm ariko se sahahora so rero abo bose bise ese ingagi itwita amezi ngo ni kwe okay ingagi filipita kuri guseka kuri guseka dutegereza umwaka ngo twitabona ingagi kati ingagi twita ameza ngaya okay ingagi ingagi ivukira ameza 9 reka genda nkumbe ikano ameza 6 so okay n'ese nago ari kuzi kwa izo zavuyemo abantu ni ukuvuga ngo ingagi zifite 85 DNN yabantu niyo mpamvu mbona nibyo so tuba twazigezemo so ikindi navuga ku ngagi ingagi
ipfira hagati y'imyaka 40 na 45. Ingagi irya ibiro 30 ku munsi. By'ibyatsi. Ingagi ntago irya inyama. Ikindi ingagi of course ingagi ni nyembaraga byo musanzwe mu bibi. No zimisozo byo nibindi. So ingagi rero itwita kutwita of course niko sinzi ko kundi twavuga mu Kinyarwanda ariko kuva na amezi 9 sibyo ubwo umwana gukura murabizi kura nubundi nkuko abantu bakura yo nkamezi 6 yo yo ishora ko nkamezi 6 ni nk'umuntu umuntu urabizi yashora ko nka 6 cyangwa umwaka agacuka ikibazo cy'umunyenye kubaza ni no kungaje urabona hari inyamaswa nyinshi zikora imibonano kugira ngo zese cyo kibazo turakiseze cyo abizi bikora kugira ngo zishime aho ngaje zo bimeze bite so sinakubyiye ko ingagi ifite mirongo ariko zo ufite gahunda yo kuzana nenita okay katubivuga Baba ifite gahunda ingagi ifite 85 nuko gucunga n'urya muri pari ari umutipe bafashe yasambanyije hene bamujyana ku murenge ati wayihohote ati nge twari twumvikana ati nimuyibaze kabisa ari unabonye barega ngo yarayimaze amasaha atatu so kugira ngo tuve kujya wowe nibazoje kugwa badge yo kujya mu birundo ntabwo bayenye kugira ngo tuve ku kintu kijyanye n'ingagi ingagi hari nk'amagroupe zigira amagroupe zigira imiryango sibyo so ingagi yifite urumva abana bayo habamo yo bita silverback blackback ruhango igicutse kiba gikurikirana na ndase ariko ise abari umukuru w'umuryango so umukuru w'umuryango rero hari nka groupe family ifite umugabo ifite abagore 9 abari umwana urumva ifite abagore females abagore 9 iyo harimo ya cyaje kindi rero cy'ikigabo yandi ipfuye nicyo gisigarana abagore bose abagore bose uko se batajya ku kazi so rero yo kirambiwe babo yahakunda iyo kirambiwe rero kuno kigiye umvishe Brenda ngo kandi abagore ngo ntibajya ku kazi ngo barije oya no kuba umvishe kirambiwe mu muryango so wa musore reka byita umusore yari kumwe na sakabona ararambiwe se ntago ari gusaza vuba icyo akora niki aza muri famiye yo kwa Philippe urumva harimo abagore 5 akarwana na ya silverback iri kwa Philippe akayinesha kibamo abagore akaza no iwawa kibamo abagore niko famiye zigenda Philippe saba ari umugabo ari umugore ngo iraza urumva kugira ngo ari silverback ndi kugusobanura uburyo zo bakimuryango iraza ikiba abagore hano ikiba hano ikiba kwa Kevin urumva imaze gukura ikagenda ikigumura muri famiye ya se ikora umuryango wayo n'abagore bayo n'abagore bayo ariko nigiye nkumvise silverback iba isa nkaho ari umwami sibyo imiryango ijya kwibamo haba harimo izindi silverback cyangwa se ziba zirimo ziratera no kuvuga ngo ziratera igomba kurwana tier zirakomeretsa hari n'izipfa urumva urabizi ko nago kugutwara ngo kuri shere wawe urabizi ko nago byoroshye sibyo so rero bisaba kurwana ni flight aka eba na zero kanse abagore wowe yabe ese ubwo zizi ubwenge bugeze aho ngaho we isaho cyane ngira ngo nimwe mbyiga gitwara ivaho abastari bose nibaza muri ibyo bi nabo bakaba bari muri show bazabazimirizaho umuziki sasa bazigeze oya kwita izina ngaje birangira sinago azajya mu after party ahantu bakorera ama after party ntago twahagera ni ikimenyane oya ari ikimenyane ahagera umva kuntu bimeze habaho icyo bita gala night so gala night akenshi zibera hano muri convention cyangwa navuga nk'umukera rugendo yisohoke yagiye hano mu kabyiniro muri shoga muse kubabazimije ntago mwa ibyo kuzimya ntago mbizi ariko nko mu Kinigi habaye icyo bita ijoro ryo kwita bizaterwa no baba barishize ariko ntago babizi ntago bapfa kubizinya Kevin twigarukira ku ndirimbo yawe indirimbo wasohoye uri kumwe na Social Mura ni indirimbo yitwa gute abantu bayisanga he kugira ngo ahubwo iki kibazo ngerekanye musubirize ngiyagira icyansubize nta kibazo indirimbo yitwa urumva ça va très bien sibyo yayikoranye na Social Mura iri hehe wayisanga kuri YouTube ya Kevin Montana. Yitwa Kevin Montana. Noneho ahubwo ngiye mubaze. Iyi ndirimbo mwayikoze mbere ko Social Mura y'i Burayi cyangwa n'ubu ngubu video yayo niyo mvuga.
iyi ndirimbo video yayo twayikoze social mura ari hano yaragarutse ubu social mura arahari ni confirmation nuko ari mu Rwanda no n'ubu nuko tutazanye ariko arahari arahari cyane aho arahari ni sawa cyane giye kintu gira abantu rero bari dukurikiye nka Kevin Montana hanyuma tugane no ku musozo tureka abandi ndirimbo nanone. Alright, so urakoze cyane first of all guma i time. So icyo navuga indirimbo nayikoze actually njye wayitangiye nayikoze impamvu yitwa ça va très bien. So d'umufana wa Diamond. So noneho impamvu ari ça va très bien nashatse kugira ngo byibuze nzazamukire kuri koma sava ya Diamond ko yabajije ikibazo nawe uramucubije urumva yarabaje koma sava nanyambya sava ni Dr. Cloud Gikara Mico the best that umuzungu umuzungu exactly so rero now have igitekerezo ariko ikindi style yanjye wenda niyo navuga ndi kugerageza nagerageje muri pop mbana ariko nago birimo neza style yanjye na amapiano na cyangwa se afro amapiano ni nayo nzakomeza kugeza uyu munsi mfite indirimbo icumi abamaze gukora na collabo na urumva iyi ni social mura nababye bwo navuga Tav King kuyemo Fireman and then hari indi ndirimbo mfitanye na Ish Kevin irahari hip hop nkagira indirimbo na Logan Joe amapiano ubu ngubu mfitanye indirimbo even na Edus nayo yararangiye so mfite indirimbo nanjye izanjye enye naririmbye ngenyine z'amapiano and then hari indirimbo nakoze ibihe byose nakoranye na Man Martin na Patrick Nyamitari iyo ndirimbo nayo irahari ntabwo ngiye kuvuga ngo ni iyihe ariko yararangiye ntabwo nayivuga hano reka tuzongere tutumire zasohotse buryo uzagira amafaranga ufite imigambi ikomeye byinshi cyane ufite imigambi ikomeye wakoze cyane mwakoze cyane rero thank you very much reka turebe Sava Treje abatumirwa baracyahari Kevin Montana turagaruka mu kanya gatoya cyane asante The Choice Live.